You are amazing, God. Cherissa ahantu hari ni hazima. Ari mu gitondo tuba twifuza kuzabona. Igitondo cyabera, igitondo gitaramyemo ba Abrahamu, igitondo gitaramyo ba Isaka, igitondo kirimo ba Mose, igitondo kirimo abera batubanjirije, igitondo kirimo base aho baseka baryamye. Ico gitondo rico twaduharanira. Bavandimwe, mureke dutumbire. Sibyo yeme? Duhereze Imana icubahiro. Aba bana ndabakomeje kandi mukomere. Ndabizi kuko tubana namwe kenshi. Ndabizi ariko nimukomere. Mwebwe gusa muharanire kuzarangiza neza. Tuzamurira Imana icubahiro. Mwihangane muzamurira Imana icubahiro. Haleluya! Oya nimuzamure, mureke dutumbire. Mureke tweyura imbaraga z'umwijima, tweyura ibihabi dutsikamira, tweyura ibintu bihabi dufata tukumva ko tutasabana n'Imana. Satani isikamira abantu, ikabatsikamira bakabura aho baturuka.
bakibaza ibibazo bidafite igisubizo, ariko ibibazo bifite igisubizo ni Kristo wenyine uzubitanga. Tuvuga twese ngo amina. Nabicaye muvuga cyane ngo amina. Imana ibahereze umugisha. Nimureke dufashe abavandimwe, nta kindi twakora, dusenga Imana, turirimbe, twishime. Niko abakristo ntabwo tugomba. Hari abagaza bafata ibisoro bagasora, abandi bagakina amakarita, abandi bagakomeza ikombe, bakaja mu migani ya kera idafite igisubizo n'ikibazo. Ariko twebwe ko turavuga ngo dutunganye inzira zacu, tuzataha ibwami mu ijuru aho mukiza wacu dutegereje. Reka ndeke kurondogora, mureke duhereze Imana cyubahiro. Haleluya, haleluya. Mfite amatsiko gwirame. Oh haleluya Yesu. muhumure dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza Mariya yabera ibihe byashobora gukura w'icyo yagennye n'iyigimenyi iherezo kandi ihagaze ku itangiriro ibihe byashobora